mbere amazina yanjye banyita Betty Uwingabiye. Uyu munsi rero ngarutse kugira ngo dukomezanye ibiganiro tuganira ku bijyanye n'uburyo tugomba kwita ku ruhu rwacu bitewe n'ibyo dukaraba cyangwa ibyo twisiga. Uyu munsi rero uti niki uzanye kugira ngo tuganire? Uyu munsi nje kugira ngo tuganire ku mavuta bita vaseline. Vaseline ni amavuta akoreshwa n'abantu benshi cyane ku isi. Ariko ugasanga abantu benshi bayakoresha gutyo gusa kuko bazi ngo ni amavuta. Ariko burya vaseline ntabwo ari amavuta yagenewe kugira ngo yisigwe uko wiboneye kose cyangwa uko witekerereje. Kuko usanga abantu benshi batera ingaruka ariko batigeze basobanukirwa. Izo ngaruka rero zaba nziza cyangwa mbe nizo nje kubasobanura kugira ngo utarubizi abashe kubisobanukirwa yeye kuzongera gukora amakosa yo kwangiza uruhu rwe bitewe n'uburyo akoresha mu vaseline. Vaseline rero ni amavuta akozwe muri petroli. Ni amavuta akozwe muri petroli, aya mavuta akaba yaragenwe kugira ngo yisigwe mu gihe cy'ubukonje. Ntabwo ari amavuta yakorewe kugira ngo yisigwe mu gihe cy'ubushyuhe. Sina vaseline yose, ni amavuta yose bita igikotori, amavuta afashe yose. Ubundi yagenewe kwisigwa mu bukonje kugira ngo akomeza kipinga umubiri kuba warm. Umubira ugumize ushyushye. Kandi kindi gituma nyine yagenewe gukoreshwa kwisigwa mu bukonje nuko no mavuta atuma nyine uruhu rutaba rutumuka mu gihe cy'ubukonje ngusanga umuntu yagize kwisatagura ugutewe n'imbeho. Niyo mpamvu yagenewe igikotori cyagenewe kwisigwa mu bukonje. Nuvuga ngo umuntu wajyaga yisiga vaseline mu gihe cy'ubushyuhe arekeraho vaseline yagenewe kwisigwa mu gihe cy'ubukonje kuko iyo yisize mu gihe cy'ubushyuhe izuba rikazamo petroli n'ubushyuhe ntabwo bikorana. Ni ukuvuga ngo usanga umuntu yazanye igikara cy'indenga kamere kandi ugasanga umubiri we wisataguye ukuntu ugasanga umubiri we ntabwo unogereye rimwe na rimwe ukanazamo ibiheri byinshi bitewe n'ubwo bushyuhe bwahuye n'uburyo petroli ya vaseline ikosemo bwa petroli ugasanga rero ntabwo rwose bikorana n'izuba. Ubwo rero nimba ikoreshaga mu gihe cy'izuba ndizera kubisobanukiwe ntuzongere gukoresha vaseline mu gihe cy'ubushyuhe, ujye uyikoresha mu gihe cy'ubukonje ndetse n'amavuta yose y'igikotoro ugiye akoresha mu gihe cy'ubukonje. Rero nyine abantu benshi bayakoresha nyine uburyo batasobanukiwe kuko ubundi amavuta yagenewe gukoreshwa igihe cy'ubushyuhe ni amavuta y'amazi ayo bita lotion. Ni ukuvuga ngo ari amavuta yose y'amaroshonzi mujye muyakoresha mu gihe cy'intuza cy'ubushyuhe kubera ko atuma uruhu yaba mu maso cyangwa ku ruhu rwose ntabwo haza kuyaga ku ruhu, ntabwo bitera kuyaga ku ruhu, bituma uruhu rwi ari amavuta yinjiramo imbere uruhu rukagumisa rumeze neza cyane. Niyo mavuta rero yagenewe gukoreshwa mu gihe cy'ubushyuhe. Mu bukonje muko ku muntu wakora ku muntu utarokoreshaga vaseline ajya akoresha vaseline, ku muntu ukoresha nyine vaseline abo nibo ndi kubwira ntazongere kuyakoresha mu gihe cy'ubushyuhe. Mu gihe cy'ubukonje ujye ukoresha ino vaseline y'igikotori nyine yinaberetse uyakoresha mu gihe cy'ubukonje. Nurangiza mu gihe cy'ubushyuhe nimba warahisemo vaseline ubona ariyo mavuta yawe wahisemo gukoresha mu gihe cy'ubushyuhe ukoresha vaseline y'amazi nayo iriho nazo ziriho z'amazi zitwa vaseline nazo zakozwe muri petroli ariko zikaba zaragenwe mu gihe cy'intuza cy'ubushyuhe. Ubwo rero uhagarika uyu munsi nimba utarubize wajya gukoresha vaseline mu gihe cy'ubushyuhe igikotori ubihagarike vaseline ujye uyikoresha mu gihe cy'ubukonje igihe ukoresha igikotori, mu gihe cy'ubushyuhe ukoreshe vaseline yagenewe igihe cy'ubushyuhe ariyo arizo bita lotions. Abantu benshi rero ingaruka ziterwa na vaseline bitewe ne mu gihe igihe yikoreshereje kitari cyo ku bantu bakoresha vaseline mu gihe cy'ubushyuhe no igikotori uruhu ruragenda rukayaga cyane noneho rukazana igikara cyinshi cyane wenda utifuzaga kandi rimwe na rimwe akanazana ibiheri byinshi cyane mu maso kubera ko umubiri usa naho wabyimbye ugatangira kubera vaseline ya petroli yakoranye yahuye n'ubushyuhe kandi ntabwo bikorana ikakuzanira ibituri cyangwa ibiheri mu maso kubera ko ya vaseline igikotori wayikoresheje mu gihe kitari cyo. Ubwo rero guhera uno munsi utangira ukoresha vaseline y'igikotori mu gihe
cy'ubukonje gusa kugira ngo atakuzane uko kwisatagura no kugumiza kandi yagirana mu gihe cy'ubushuhe atari byo usanga abantu benshi baba bafite igihe yisize nka fazaline mu gihe cy'ubushuhe agumiza sana ibintu bimeze nk'intuza nyine nk'amavuta ku isura akagumiza yaga ukabona ntabwo anabikunze akagumiza bira biterwa n'ino fazaline bakoresheje mu gihe kitari cyo ugiyikoresha mu gihe cy'ubukonje gusa ubundi kandi fazaline nyine usanga hariho abantu bayikoresha nyine bakayikoresha nabi ku ruhu butagenewe gukoreshwamo fazaline. Fazaline yemerewe gukoreshwa n'abantu ki? Fazaline iyi gikotori yemerewe gukoreshwa n'abantu bafite uruhu ruhora rw'umutse. Uruhu rutazana amavuta n'ukuvuga ngo abantu ntibamemerewe gukoresha fazaline. Kuko iyo ufashe no fazaline ukayikoresha ku ruhu ruyaga usanzwe ufite uruhu ruzana amavuta menshi ku rusohora amavuta menshi biba wese. Biba wese ndetse ya peteroli nubwo bubere bwinshi warusanganye ku ruhu kuyaga biragenda bikazamura ibintu mu ruhu ugasanga umuntu yazanye ya amaheriheri mu maso bitewe nuko ibintu byahuye nuko uvuga ngo ubahuje ibintu bidahura ntabwo wemerewe gukoresha fazaline igihe usanzwe ugira uruhu ruyaga kwa kundi usanga umuntu ahora afite amavuta mu maso umuntu wemerewe gukoreshwa ino fazaline y'igikotori ni umuntu usanzwe afite uruhu ruri dry rwa ruhu rw'umutse rudafite ibinure mu byumve neza nimba wajya gukoresha vazaline ufite uruhu ruhora ruyaga uhagarikira aho ngaho ujye ukoresha uzashaka andi mavuta ujye ukoresha atari igikotori amavuta ariya nababwiye y'amazi kuri urwo ruhu ruyaga niyo mavuta wemerewe gukoresha ubwo choice ni yawe guhitamo nuko ayo wareba amavuta ahwanye n'uruhu rwawe wihitiyemo ariko y'amazi mu gihe ugira uruhu ruyaga cyane mu maso noneho rero nababwiye ngo umuntu wemerewe gukoresha vazaline ni umuntu ya utemerewe kuyikoresha nyine ni umuntu yaga mu maso wemerewe kuyikoresha ni umuntu nyine uri dry uhora yumutse ni wemerewe gukoresha ino vazaline y'igikotori murakoze rero ndumva ari byo navuga kuri vazaline ubwo haramutse hari ikindi kibazo mufite mujye muri comment hanyuma mumbwire yanzabasha kubasobanurira ikindi naba wenda ntabashije kubasobanurira ho wenda nkaba mwakimbaza mu ngasanga nkizi hanyuma nkaba mbasaba gukora subscribe share like and comment murakoze rero kandi murebe.